Ceka mwese mwahageze nk'uko mu bisanzwe muranzi neza nubwo ngeze muri umurenge vuba. Amazina yanjye banyita Kira nkabarije kubayobora. Ni Kira. Kira se niba. Kira bisobanuye iki? Eh ngo danda nabya Kira ahubwo. Kira z'ikintu cyane bwo. Nabya bazaba bari kwirwa. Naho se muravuze. Okay ndizera ko mumeze neza mu murenge wanjye wa Cyusa. Wamera neza gute se harimo abagitifu bacumbikira indaya. Ufanya gitifu ngabirano. Jambo njya kurenza uri sanga mu bitaro. Bomba Club. Ka ukwemo ninzara yuko akandi dore ko yanakwisha. Bomba Club. Nace guko muri mirenge 3. Kandi yari 5 none mwebwe nimwe mufite ibibazo ndaje twice tubisekemure turebe uko bimeze. Yego rwose muyobozi. Cyinjira tumenye mwese mbahamagaza. Ni ibibazo bimaze iminsi mu mirenge ya 3. Umuyobozi umwana w'Imana umwumve yiki mitweli ku gihe ejo heza ku gihe abana barya neza unyumve yiki urekane n'uyu mugitifu wagira inzara yaramwe ageshwa n'ubuyoro wambe si bomba club kitwa na mugigashaho gahambirwa gye ubonye ngo ndakicwa niki ubwo ari muyobora wa umuntu abaturage ntibayobye nkamwe sundi uwo mugitifu inyuma katari kutwibwira we nuwahe Sugo gitifu wavuga gute kandi hano ari makabo kafite umunwa nk'uyisande nabangamwe Wabuzwa n'iki se kubangamirwa mbona ureshe nibazo by'akagari kawe Hari ibazo mbonye mose Ibibazo giruta ibibazo ubwo cooperative yabyo sha Yamuyobozi uyu mugitifu manche uruhaye eraye ndabonye naraye Bomba club Kararana n'inyo yarabuhere Gose muyobozi abagitifu baratubangamye wagira nta muco bagira Wabuzwa n'iki kubangamirwa se ugenda ugabuza mu ngo za Bomba club Ariko menya gitifu ngabirana ari injajwa ivyo ni ndubi kubajije. Yego muyobo naga ari injajwa gusa. Ahubwo ni ikizwanga zwanga. Gose muyobo ibi bintu gitifu ngabirana ari kuvuga giye nageza kuri rusaro y'umuturanyi naruzi buryo nk'abandi bakiriya bisanzwe. Okay, ako kara gacemo mutuze twaje dukomeje duhagurutse buri mu gitifu akagari akomeje avuga ibibazo bimubangamiye. Wa mbere yahaguruka. Tubashe kubafasha nk'ubuyobozi bw'umurenge. Murakoze kugari kanje yandi gitifu kageyo kugari kanje kibazo karimo kibazo kimirire kabuzwa n'iki kujya mu mirire mibi kandi nawe mbona uri mu mirire mibi uraburi zuba rimwe ngupfe kabiri yahaguruka murakoze ndi gitifu sagatwa ikibazo mfite mu kagari kanje ni ubujura bukabije Jura bukabije gutese kandi bona nawe usa n'igisambo. Uyu nkweto wazanye ni wahe ibyo wamuturanye wa. N'umusambi wa gisambo. Bose muyobozi hano nuko ngende kuvuga akamwa ngo ufite amagambo menshi nk'uyu gitifu kageyo ntiyabaswe n'ubura haragira wongera kuvuga atahawe ijambo ndeta mwereka ko mbere yuko mba gitifu nitozaga tayikondo byaba byakunze izo tayikondo zigakora ukamena urutumangamira bose gitifu ngabirana naho turi gusuka amagambo nk'imashini hekenye ibigori we mu kagari kawe nta bibazo birimo uyu mugitifu ntagashoboze bomba club bose muyobozi nje kintu kimbangame mu kagari kawe Ubusinzi bukabije. Ubwo basinzi bona wagiye aho nubwo wagiye mu buraya. Bana nibiraya hano. Oh my god. Ubwo kurasha nibibazo uriti ndaya ndaya. Ndaya wanda wambonye ndarana na so. Bomba club. Ini ndaya ije. Bomba club. Wapfuye uko karesha gutyo. Kandi ngabirana urongeye kuvuga. Rwose muyibona ngo nongere. Ndakeka ibibazo byanyu mwese twabivuze tugiye kubijyana tubyigeho mu nama y'umurenge tuzaza kubaha igisubizo